none se ko bayisanze iryamye hagati y'umwana na nyina ikwica abantu batatu yo yica wenda warugabwe ari umuntu mukuru ntiyica abana bari kubyiruka Musengimana Goderive warufite imyaka 27 y'amavuko bakundaga kwita mama Gikundiro we n'abana be babiri bari mu mwe w'imyaka 10 n'undi w'imyaka 3 basanzwe mu nzu bitabye Imana bakaba bari batuye mu dugudu wa Gakubo w'akagari ka Mberuka ku murenge wa Rukozo mu karere ka Rulindo uwo mugore n'abana be ntagiye kizwi baba bikiwe kuko ngo bamuhirukaga ku wa gatanu inkuru yuko bishwe yamenyekanye mu mugoroba wo kuwa mbere ubwo umugore baturanye ngo yumvaga inguru biri gutaka hayishiriye byatsi asanga urugi rufunguye ahita kubita amaso umurambo w'uwo mugore n'abana babiri ishoka bikekwa ko ariyo yakoreshejwe mu kubica ngo ibari hagati njye naragiye nyimara kugerayo nasanze hakinguye ubwo ngubwo mpamagaye mburunyikiriza niko kuhagarara mu mbuga ndebye mu nzu mbona hagaramye mu muntu niko gusubira inyuma nagiye ndikurira ndagenda nteye ku mwana kuko umwana yaryamye ndazamuka hari umusaza utuye ruguru y'iwacu ngezeyo mbabwira uko bimeze niko kugenda nawe ahita ajya gushaka abayobozi baraza barahigerera bajya kureba uko bimeze bagiye basanga ni utwana tubiri na nyina ishoka banayijyanye none se ko bayisanze iryamye hagati y'umwana na nyina ikwica abantu batatu yo yica wenda warugabwe ari umuntu mukuru ntiyica abana bari kubyiruka ishoka rirambitse ku mwana w'umukobwa niho ba kandi umuntu nakora n'icyaha bamuhane tubibone ubundi aba bantu impamvu bahorana ibintu nuko nubu abantu bamaze iminsi bapfa bose nabo bajyanye barabagarura nicyo kibazo tugira hari umugabo bita umusore bitaga Tito baramwishe bamaze kumwica baragenda bamushyira ahantu mu Kinombe bamaze kumushyira ahantu mu Kinombe nuko tubariho tumubona nuko mu minsi mike yabarongera barabafungura baragaruka none ubu bari kurya we yaraboze ubundi uwo nyakwigendera w'umugore ngo umugabo we yari yaragiye gushakira ubuzima mu mujyi wa Kigali ariko ngo aza kwinjirwa n'undi mugabo witwa Havuga Rurema bamwe bakekwa ko ari nawe ushobora kuba yamwishe kuko ngo yamufuhiraga cyane ku buryo ngo hari n'abagabo bakundaga kurwanira kwa nyakwigendera mama Gikundiro ariko ku rundi ruhande bakanakeka umugabo we basezeranye uwo wiberaga mu mujyi wa Kigali kuko ngo yarahirutse kumusaba ko musinyira ngo agurishe umurima ngo umugore arabyanga ariko abaturage bakavuga ko muri aka gace ngo higanje ubushoreki ariko ngo hari abagabo yabanaga nabo batarabeza nyine urumva yuko nyine iyo umugabo agiye gupagasa abagore bishakira abandi bagabo ubwo nuko byagenze niwe wanamwishe deja niwe wanamwishe mushingira kuki dushingira yuko nubundi yabonaga avuganye n'undi muntu nkuko bahura twahura tukavugana kandi nubundi tubana ngo ntabwo yashakaga yuko yavuganaga n'abandi bantu afite undi mugabo yari yarinjize babana ariko nawe afite irundi rugo iwabo abaturage bo muri uyu murenge wa Rukozo bavuga ko ngo ubwicanyi muri uyu murenge buri gufata indi ntera bagasaba ko ngo hakazwe umutekano nta kintu ndangije kubona hari uburyo bahohotera n'abantu ntago hari n'ukuntu bica umuntu ntibingaragare ko yishwe wenda yishwe bakaba bamuniga bakamunaga nk'ahantu bakaba bamuhirika gutyo nicyo kintu ndangije kubona nk'abantu batatu umuyobozi w'akarere ka Rulindo Mukanyirigira Judite wabanje kwanga kugaragara kumfata amashusho n'amajwi bya TV na Radio One yageze abibwira ko ngo asaba abaturage kujya batangira amakuru ku gihe imbirane ntabwo iyo abantu bafitanye amakimbirane n'abaturanyi babo baba bagomba kubikurikiranira hafi bagomba kubireba bakareba hari amakimbirane bagatangira amakuru ku gihe byo kwinjirwa nabwo hakaza abandi bagabo bo muvuga ngo bajyaga bakimbirana mubibona namwe mubizi mwakoze iki none turimo turahangayikishijwe turarizwa n'ibyabaye tuzagifite iyo dukora imirambo itatu kuko imirambo itatu nyuma y'imyaka 28 jenoside ibaye imirambo itatu mu rugo rumwe irimo impinja uruhinja nk'uru nguru hari byo hadashaka kurera ngo akuze aheke akuze ashyira ingobyi umugongo nubwo iyo habaye ibibazo abayobozi b'inzego z'ibanze bakunze kumvikana basaba abaturage gutangira amakuru ku gihe bamwe mu baturage nabo bakunze kumvikana bavuga ko ngo hari igihe bayatanga ariko ntiyitabweho abandi ngo bakanga kuyatanga ngo batiteranya by'umwihariko abo mu bice by'intara y'amajyaruguru bakunze kumvikana bavuga ko impfu nyinshi zikomoka ku bushoreke n'ubuharike atanazimunye urugendo mu murenge wa Rukozo mu karere ka Rulindo